Imana yari yampaye isezerano imbwira ko igiye kunyigisha ishuri ryayo, imbwira ko izampa n'umugore wize. Mwenge Imana imbwira umugore wize numvishe wize ndavuga ntubwishyizeho rimwe kabiri wize kagira kane uri yashuka ku atari nk'umuntu wigiye nahangaha mu Rwanda. Bwenge burambwira butura za warangije nka Harvard muri America cyangwa mu universite zikomeye zo hanze. Yesa shimwe, nitwa Munyaneza Alex, ndi umukristo nsengera mu bibare kuri paruwasi ya ADEPR. Ndi umugabo ndubatse, mfite umugore, dufitanye abana babiri. Mvuka mu karere ka Muhanga ariko ubu ntuye mu mujyi wa Kigali, ntuye Kabeza. Hanyuma nkorera umurimo w'Imana mu bibare. Hanyuma nakijijwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri, ariko nyirizina numvishe ijwi ry'Imana impamagara mu mwaka w'igihumbi kimwe 1994. Imana imbwira ko nzayikorera, sinari nyizi, ariko nari mfite imihigo myinshi nayihigiraga kubera ko twari mu gihe cy'intambara. Nibwira ko nzayikorera, mfite ubwoba bwinshi, mvuga nti nzapfa nta kabuza, kuko nabonaga abantu bapfa buri munsi. Mvuga nti nange uyu munsi nijye ugezwe, ariko nza kumva ijwi rimbwira ngo humura, ntago uzapfa kuko uzankorera. Iryo jwi sinahise niryumvira ngo ngitabe, nkuko umuririmbyi yavuze ngo sinatinze cyane kwitaba. Ariko mu mwaka w'ibihumbi bibiri noneho nyirizina ryajwe n'uryo, nibwo ryangarutseho rigira imbaraga nyinshi kuri njyewe, njya kwakira agakiza. Nakijwe ndi umusore mukuru ufite imyaka irenga 25, kuko nakijwe narasambanye, nararwanaga, nanywaga inzoga, narasindaga, najyaga mu tubyiniro dutandukanye muri Kigali, za Kadirake, Kwarando n'ahandi hose tubyiniro twabaga najyagayo, nakoraga ibyaha. Nakijwe ndi umusore mukuru, nakira agakiza ndi umusirikare. Hanyuma rero Imana impa n'isezerano nza kuvamo, ubu ngubu ntago nkiriwe, ahubwo ubu ndi umusirikare wa Kristo. Hanyuma Imana yampaye amasezerano maze kwakira agakiza, birumvikana no kwatura ibyaha byose nakoze nkizera Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Ndihana, ntangira urugendo rwo ngubwo. Hanyuma rero nibwo Imana yampaye amasezerano, imbwira ko nzayikorera hafi na kure, imbwira ko nzayikorera muri iki gihugu, imbwira ko nzayikorera ku manywa na nijoro, imbwira ikimpamagariye. Numva biranejeje, Imana imbwira ko igiye kunyigisha, yakoresheje ijambo rivuga ngo ngiye kukwigisha igisirikare cyanjye. Hanyuma rero ubwo ngubwo ishuri rya mbere yanshyizemo ni ubukene, gutandukana n'abantu twabanaga mu buzima bwa mbere, kuko nari mpinduye icyerekezo. Amagurupe twagendanaga y'abasore, y'abakobwa, hanyuma ntangira urugendo nyine, ntangira kugenda ngendana n'abantu basenga Imana, njya mu nsengero, mu byumba by'amasengesho. Hanyuma ntangira gutandukana n'inshuti zanjye za kera, ntangira noneho urugendo gutyo. Ariko ishuri rya mbere nahuye naryo ni iry'ubukene. Nari mfite amafaranga atari menshi cyane, ariko atari na make, kuko nari nkiri umusore mutoya. Nagerageje gucuruza, ngenda mpomba, kuko Imana yari yambwiye ko igiye kubanza kumaraho amafaranga yose nari mfite, kuko ntago nemeraga umuhamagaro wayo neza. Ubwa mbere yabanje kunjyana muri famiye, irambwira iti ninjye uzahagukura. Mpagiye nyine nkirirwa nisengera Imana, numva ko ndimo gushakisha ibintu nzakora. Hanyuma igihe kigeze, famiye itangira kunyinuba, bavuga batari ko se uzajya wiri gusenga, ariko numvaga arizo mbaraga zirimo kunsunika cyane kujya mu masengesho, kujya aho basenga. Hanyuma mbonye ko bimeze gutyo, naje no kunanirwa umuhamagaro ho gakeya, ngira intege nke njya Uganda Kampala. Numva mpunze umuhamagaro, niyo famiye yirirwaga imbwira ibintu byinshi, ndagenda Imana imbwira ko mvuye aho yanshakaga, kuko rero yanshyize aho ngaho muri iyo famiye nabagamo, ni kwa mushiki wanjye wo kwa data wacu twabanaga hariya Kimironko. Hanyuma icyakurikiyeho ubwo ngubwo nagezeyo Uganda, Imana irambwira iti
subira ha handi waruri byari bishatse kuvuga ko njye ubwanjye kubera ko nari mfite amafaranga ntago imana yanyemerera ntago nashakaga kujya mu muhamagaro w'imana neza yambwiraga kuyikorera kujya mu rusengero njye nkumva ko kujya mu rusengero buri gihe kenshi nkumva nta bwenge bunyine bubirimo nkurikije nyine ibyo numvaga nshaka gukora n'ibyo famiye yanjye yashakaga kunkura noneho imana yo yambwiye ko izamara amafaranga kugira ngo izabone ukuntu nyinjiza mu ishuri ryayo inyigishe neza nicaye ntatera umugere ariko njye nkumva ntibishoboka kuko narifite amafaranga afaga namuse amafaranga azashira gute nkavuga nti ntazashira sinzajya mu sinzasubira kunywa inzoga nzibimara amafaranga sinzasubira mu tubyiniro sinzasubira mu gakunguka abapagane twajyaga tugendana bataramenya imana nkumva mfite uburyo njyewe amafaranga atazashira ariko natumaga nk'umuntu imari wontumye firigo agatwara amafaranga ntayangarurire uwo mpaye amafaranga y'amanyarwanda njya kumvunjishiriza nzanire mu madorari womenyereye iby'ingendo akayatwara ntangarurire nuko imana yo yashakaga ko nicara nkaba mu bushake bwayo ari nabyo byaje kunjyana bingeza hahandi nicaye nkamara imyaka 4 n'amezi 8 ndimo kwiga imana irimo kunyigisha ubwayo ku Uganda rero nagezeyo nyine ntago natinzeyo cyane imana yambwiye ko ngomba gusubira hahandi yanshyize ariza hankura hanyuma rero niko kugaruka ariko amafaranga yanjye cyane yashiriye mu Rwanda ari nari mfite atari menshi cyane ariko naracuruzaga ngahomba uwo ntumye ikintu ntakinzanire mbese abantu bakandiganye mu buryo butandukanye bigera ubwo noneho nanjye ubwanjye mpagurutse njya kwicururiza amakara mu isoko Kabeza amakara yaje gushira naburaga bakiriya icyumweru kigashira ntarabona umuntu ngurira n'akadobo nakamwe nongerageje guhaka yangwa zangurire dusenga na kangura ati mfite umuzamani menyereye kugurira webu byihoreye amakara arashira ashiranye atanganya abantu imana imbwira ngo ni imirimo yabera inyereka bo mpera ubuntu amakara yanjye ni nabwo byaje nyine gukomera aho ngaho nibwo naje kubura uburyo mburi cumbi nabamo aho muri famiye bo bari banyirukanye bavuga bati ntidushoboye kwihanganira umusore utagira ubwenge umuntu wirirwa mu masengesho gusa kwa gatatu kwa gatano ku cyumweru kuwa mbere iminsi yose nabaga ndi mu rusengero hanyuma imana rero niko kunkorera icyo kintu ihita inyori ya tanu njya nagiye ahantu inyohereje hari umubyeyi udafite umugabo ufite abana babiri na urimo gukura umuhamagaro w'imana umaze iminsi akijijwe afite ikibazo cy'ubukene ariko akaba yari afite inzu hariya ikigari Kabeza hanyuma rero ubwo ngubwo nibwo nagiyeyo ngenda mubwira ikibazo ngize arambwira ati si wowe gusa nanjye mfite ikibazo maze iminsi ibiri ntarya n'abana mfite inzara mahurira n'umukobwa ariwe twaje guhura ariko subiye inyuma gake imana yari yampaye isezerano imbwira ko igiye kunyigisha ishuri ryayo imbwira ko izampa n'umugore wize Mwenye Imana imbwira umugore wize numvishe wize ndavuga ntubwishyizeho rimwe kabiri wize ikagira kane uri yashobora kuba atari nk'umuntu wigiye nahangaha mu Rwanda bwenge burambwira buturi azaba arangije nka Harvard muri Amerika cyangwa mu university zikomeye zo hanze numva n'umuntu wize nyine w'ikirenga hanyuma twahuriye aho ngaho nyirizina nawe yirukanywe na famiye ye musaza we babanaga umbwira ati sinshoboye kwihanganirira abantu b'abasazi kwa kunda barokore bavuga ngo turi abasazi iyo twamaze gukizwa twatangiye gukora umugambi w'imana twavuye mu byo twabagamo kera imana itangiye kugenda iduhindura tangira kumva ijwi ry'imana uko rituyobora nka kwa kunda yabwiye buramungu imuka uve muri uriya bakarudaya uje mu gihugu nzakwereka nzaguhindurira y'ubwoko bukomeye nzahaguhera umugisha nzogeza izina ryawe amahanga yose y'umwisi azaherwa umugisha muri wowe kandi na ubwawe nzaguhindura umugisha urwo rugendo rero nuko nge rwatangiye ariko nsanga n'undi warutangiye noneho tugiye gukorana ubushake bw'Imana ariwe mugore wanjye tubana ubu ngubu ariko icyo gihe twahuye ari umukobwa cyangwa se umufiyemeri kuko twahuye afite umwana yabyaye we yakijijwe yarabyaye umwana hanze turahura
dutangira gusuhuzanya, ambwira ibyamubayeho gake, nanjye mubwira ibimbayeho. Ariko we hari ikintu yandushaga imbaraga z'Imana. Yari amaze iminsi yaratangiye urugendo neza, kuko nyumva ko uko guhuzagurika nagendaga ntakaze imbaraga z'Imana, ariko yari yarafatanye Imana imbaraga kundusha, niko navuga. Kuko ijambo ry'Imana yavuga ngo umuntu afashe Imana niko Imana imumerera. We rero yari yarafatanye imbaraga kundusha, nicyo navuga. Hanyuma ubwo ngubwo ikintu cyakurikiyeho rero, umubyeyi yadusigiye inzu, avuga ati iyi nzu muzayibemo. Ngiye iwacu, ajya mu Mutara iwabo, niho famiye iri, mukecuru na musaza we. Aravuga ati iwacu hari ibyo kurya, hari ibyo kunywa, singiye kwicwa n'inzara i Kigali. Nanjye naracuruzaga, none maze guhomba kandi nahombeye aho menye Imana. Twese urumva ko twari twinjiye mu ishuri ry'ubukene, ariko wakarusho yari afite inzu, ariko nta byo kurya yari afite aho ngaho, kandi inzu n'icyo umuntu ayiririyemo. Abona bene se bari mu kaga, nibo twebwe twari dusanzwe tuziranyeho n'ubundi dusengana Imana hamwe na hamwe hatandukanye. Hanyuma uwo munsi nibwo rero yaduhaye iyo nzu, iyo nzu dutangira kuyibamo. Ntago yari nziza na gato, inzu y'icyumba na saro twari twatuzu nyine turaho tworoheje, twavuga ko ari nka twa geto turaho. Hanyuma ubwo ngubwo mba mu cyumba muri saro niyo yasigiye, asigira umukobwa icyumba, akandi kazi karaho ku ruhande. Yaravugaga ati nibura nzajye mbona umuntu mpa mu bitanu cyangwa n'icumi, urumva n'utuzu tworoheje. Birumvikana yagize impungenge, twabanje kuganira. Aravuga ati nk'abantu muzi Imana, buriya hari ijambo riri mu rwandiko rwa mbere Petero yanditse igice cya mbere umurongo wa 23, ndibaza ni ijambo rivuga ngo kuko twabyawe n'ijambo ry'Imana imbuto itabora. Icya mbere yarazi uburyo twavutse, yarazi ko turi abana b'Imana, yarazi ko turi ibyaremwe bishya, twahuguranye nk'abakristo. Yaravuga ati ntimuzasambane umuhungu n'umukobwa mu nzu, nimusambana Imana izabahana. Kandi natwe ibyo twari dusanzwe tubizi, kuko nubwo twari tumeze gutyo muri ibyo bibazo, muri izo ntambara, muri ako kaga, ariko nta mutima wo gukora icyaha twari dufite. Twari dufite umugambi mwiza wo gukomeza gukiranukira Imana, nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Twari twaratangiye urugendo twese, twari bakuru, twari tuzi icyo tuvuyemo n'icyo tugiyemo, twari tuzi ko tuvuye muri Egiputa, twari tuzi ko tugiye Kanani, twari tubonye Imana iduhaye agakiza, itwambukije inyanja itukura, itubwite mbahinduye abakozi. Ayidusiga maragenda avuga ati ntimuzasambane, muzirinde. Ariko n'ubundi njyewe nkurikije n'ukuntu nabonaga umukobwa yari ameze, ntago rwose ibyo gusambana nabaga nabitekereza, ndetse kuri ntabitekerezaga. Ariko nawe yari umuntu ufite imbaraga z'Imana, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, inyuma Imana yari yaramukokoye, umubiri we wabonaga ko washizeho rwose, kuko nabonaga ameze nk'umukecuru, kandi nanjye nuko nari maze kumera nk'umuntu w'umusaza, kubera ko twari dufite inzara aho ngaho, inzara yari nyinshi cyane. Kuko naryo shuri rya mbere Imana yashyizemo, urumva imaze gukena, igikurikiraho n'inzara no gusonza. Nibwo negereye wa mukobwa ndamubaza nti se mu buzima busanzwe ubundi wowe ubahute urya iki unywa iki? Arambwira ati ibyo nta muntu ujya ubimbaza. Ati njye ndi umukozi w'Imana, narakijijwe Imana, ibyanjye irabizi. Ibyo ngibyo ushatse kubibaza wajya kubibaza imbwa z'abakiri i Kigali, zirarya zigahaga. Wabibaza se abantu batubahana Imana nabo bararya, n'abasinzi baraye bariye baraye banyweye? Ibyo nta muntu ubibaza umukiranutsi. Umukiranutsi n'umuntu ubushinganye. Numva ntasubije nyine ngo bingere ku nyota, ndavuga nti se ubu ngubu koko nzabaho gutya? Akambwira ati humura, Uwiteka niba yaravuganye nawe, komera ushikame, humura, tinyuka. Ariko numva ntibinyuze nyine hagati aho ngaho. Ni nabwo twamaze iminsi Imana yari ambwira ko Imana yamusezeranyije umugabo. Arambwira ati Imana yasezeranyije umugabo, nubwo rero bimeze bitya, nubwo yandi muri ubu butayu, nubwo musaza wanjye yanyirukanye, ndamwitegereza ndamureba, ndavuga nzi ko rwose barokore nzabarambamo. Ariko niba uyu umugabo Imana yagusezeranyije, ntiwaretse nka gusobanura ibyo bintu? N'Imana yarakubwiye umugabo ni ubwo witegura ugiye gupfa, kuko ukuntu yari ameze nimbi kubwira, wabikwibwire wabyumva kurushaho. Ariko yari umuntu yakijijwe, we yanze
imuhamagara Imana yabanje kwanga gukizwa agitindatinda yakoraga mu kabari yari umuntu nyine umenyereye kwirira inkoko mu kabari mu hotel dutandukanye Imana itumutera indwara mutera indwara ava mu kazi ararwara araremba kuryo yibutse inzira y'amasengesho handi ubona nta handi hantu hakuru gutabarwa uretse kuwiteka hanyuma ubwo ngubwo niho yagiye ananukira arwara sima arwara n'izindi ndwara nyinshi mu nda n'ibindi byinshi hanyuma atangira nyine kwegera Imana gutyo yari yarananutse ubwo icyo gihe twawe ntabyo kurya ari umukene kuryo wamubonaga ugatangira kwibwira uti umuntu menye arwaye sida umuntu wananutse akagera muri 35 33 hasa gutyo urumva ko yari ari hasi cyane hanyuma na mureba hamwe n'imyaka yarafite nitwari batowe yari mukuru cyane ndusha imyaka 10 yose hanyuma ntumubwira nti wowe burigiye gutaha ahubwo itegure wiyeze ku gato no kukanini ugende nk'umukristo wejejwe nareke iby'umugabo byo rwose sinzi ko hari umugabo waza kukubaza izina arambwira terekada Imana nsezeranyije umugabo usobanutse ufite iby'umwuka ufite n'iby'umubiri tavuga none aho warokore bavuga ko twasaze ngahakana ariko none umenye twarasaze ariko none uyu we yararenze rwose rero ndamubwira nti rwose ibyo nuko nkubwira arambwira ati tonda Imana ngiye mbwiye umugabo usobanutse uzamurebesha amaso kandi ndagusabira kugira ngo uzabirebesha amaso ibyanjye nabyo biryeho ndavuga none niba ari byo reka ngufashe gusenga nkubere musaza wawe nabwo kugira ngo umuntu azaze adusangane muri iyi nzu akubaze izina bisaba imbogamizi kuri wowe arambwira toya nubundi fasha gusenga Imana igukura cyangwa ihankure ntidusenge turasenga ariko nge nasengaga nta nizeye neza mvuga nawe umukobwa ntungo agiye gutaha ariko nta byakira ko nge numvaga ro gutaha kwa kundi jambo ry'Imana bango twe turabageni Kristo numukwe dore twiteguye dore dukenyeye mu mitima yacu dore twejejwe ku gato no ku kanini mubwiye kwezwa ku gato no ku kanini ati byo ni ngombwa ku muntu wese uri mu rugendo ariko ibyo gutaha none ntago birimo icyo ngiye gukora no gukwe bwihuse nubwo umugabo ntazahazafa ubwo ngubwo rero twabitinzeho twasenze Imana ntimana kuri mukobwa ahantu ureba handi hantu mujyana mwimure dore turabana abantu bose bari batangiye kuvuga ati umuhungu n'umukobwa mu nzu babana gute byaturutse muri karitsiye dusohoka mu nzu imwe twinjira mu nzu imwe namutanga kwinjira nari mfite urufunguzo rw'umuryango usohoka hanze umuryango wari umwe ntabwo arenze ifite imiryango ibiri nawe yari afite urwe utanze undi kwinjira byari aho ngaho nyine nuko Imana yabacinzira twabonye ibyo kurya ntabwo twavuga ngo ni uteka cyangwa ni njyewe watanga gundaho ngaho yaratekaga tugasangira nyine nk'abavandimwe hanyuma bukeye nibwo naje ku kumva rya jwi ry'Imana Imana irambwira iti ndu witeka ntega amatwi Imana ivugana nanjye irambwira iti menya abagabo beza nkamenya abagore beza nkamenya abakobwa beza kuko ndeba mu mutima mwe mureba inyuma muri abantu irambwira iti umugore nakubwiye ni Mukanziza Maria nguri yagenda umubaza izina nari maze iminsi n'ubundi mfite icyo nakwita intege nkeya kandi ni intege nkeya koko kuko nakijijwe numva ibintu Imana yambwiye hafi aho ngomba guhita mbyakira ako kanya ibyo yasezeranyije byose byiza imbwiye iti mwana wanjye nzaguha inzu nzaguha imodoka nkahita mvuga nti nkumva ni mu gitondo buracyabyaje ariko Imana yincisha mu nzira z'ibizigo nk'uko yacisha n'abandi bose bahamagawe n'Imana Imana igira igihe cyo kuvuga ikagira n'igihe cyo gukora kandi niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo hahirwa umuntu wiringira Uwiteka ikintu cyakurikiyeho kindi narwanya n'iryo jwi cyane nawe Imana yari yaramubwiye umugabo usobanutse ategereje umugabo usobanutse nanjye Imana yari yarambwiye umugore wize ubona ntaramubaza amashuri yize ariko nabonaga ko atari we sinigeze nabikeka kandi nabonaga tutanashakana mu by'ukuri bitewe nibyo nibwiraga mu mutima wanjye nk'uko n'undi musore wese afite ibyo yibwira avanese ubu ngubu uyu mukobwa nabonaga n'umugabo uzamushaka umugabo uzashaka uyu mukobwa rwose azaba nisondetse ahubwo niko navugaga njyewe uyu mugabo usobanutse azaza kubaza izina uyu mukobwa koko ntataye n'amabere inzara yari yaramwishe n'amabere yaragiye ntayo wabonaga yari yaramanutse yarafatanye n'umubiri wa muri wose amaso yahindutse umuhondo kubera inzara sikuna yabaye nk'umukecuru rwose
ariko afite ibyiringiro mu mutima yubakitse ari umuntu ufite imbaraga z'umwuka wera dufuna ntabwo bafite atikanga atavuga ngo ejo nzamera nte ntamaganya arafite kwa ngo ndari giki munsi ejo bizamera bite ahubwo akenshi wasangaga nge urimo kuvuga n'isungu ubu umuntu yabwiriwe arongera naburare ati nejo ubwo twakongera ati nejo bone tunize nitwamara 40 nka Eliya cyangwa tukamara 40 nka Mose n'umwami wacu Yesu kwemaze 40 n'amajoro 40 aturumva twabikika imana ari imana y'imbaraga nyinshi nge nkumva simbishyikira vuba nkawe ariko nkaba nzi ko byabaye nyine muri biri nkabisoma kandi nkumva ku imana ishobora byose nkihangana hanyuma ubwo ngubwo nibwo natangiye kujya noneho mwitaho aho imana ivugiye ko ari we mugore wanjye yambwiraga yasohoka mu cyumba nkamureba avugana imbego umukobwa mugufi we nkunge nta nubwo muri kamera nyange nkunda abakobwa bagufi ubwo n'icyo gihe nyine ari ku ijambo ry'Imana ravuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu abare cyaremwe gishya ariko mbere nkiri umusore mu bakobwa nateretaga nta mukobwa mugufi nari we bagwo twenda kureshya nabaga mfite ibyo nshingiraho nyine hanyuma arambwira nagendaga mwegera ubwo ngubwo ariko ntaramubwira ko Imana yambwiye ko ari uzambera umugore nkamwegera nkaganira nawe n'Imana yakubwiye umugabo umeze ute ati ntukambaze ku by'abagabo byihorere ndarindiriye imaze iminsi bimbwiye ndategereje atari kwembwiye umugabo usobanutse ufite iby'umwuka n'iby'umubiri nkavuga ntiwe naza niwe uzakumara imbeho rwose niwe uzakumara iyi nzara niwe uzagukuraho iki gisuzuguriro ufite ati nyine ubwo ngubwo azabasobanutse nyine ati Imana ivuze isobanutse wabasobanutse nuko ariko nge nkamurambageza ambwira Imana umutima ntuye ngo ntago namwemera guhana n'ijwi ry'Imana bikomeye bigera nubwo nyibwe ntiwashutse remera gushukika nge ndanze uyu sinamubaza izina ntangira kuyibwira abo nshaka imiterere yabo ndabwira nti ubundi kwambwiye wize ubu yarize Imana iranyihorera bukeye intumaho umuhanuzi araza arambwira ati ibintu Imana imaze iminsi kubwira ntago urimo kubyumva ahubwo urimo kuvuga ibyo wumva muri wowe ariko hari iki Imana ishaka kuri wowe irashaka kugukorera igitangaza irashaka kugukorera ubukwe bwihuse wikwitinza mu butayu arambwira ati mukanzi za Mariya Imana yakubwiye ko ari we mu gore wawe muzabana genda umubaze izina ahubwo uwihuse ndamubwira nti nawe genda urimubaze niba Imana ikubwiye ko ari imenya abagabo beza ikamenya abagore beza nawe yamubwiye bwa ryaje uko ryambwiye niko ryamusanze yaje kumbwira ambwira ati Imana ibintu ikubwira urabyumva cyangwa ntubyumva ikuva nakizwa ku Imana ihora imbwira ahubwo ibyimbwiye si byikora ikora ikinyuranyo cy'ibyo yavuze none niki ati genda ubaze mukanziza Mariya izina niwe mugore wawe Imana yakubwiye imenya abagore beza ikamenya abagabo beza ireba mu mutima ndavuga ntoke nawe ndabona mpanura ibyo ngibyo ariko ukiri umusore genda umwibarize izina umwijyanire ubwo umenye ko ari mwiza ngenzi ishakira umugore umuhanuzi arigendera nyine message yarayitambukije nsigara aho ngaho hanyuma rero nibwo nagiye kugenda ndambageza ariko nyuma numva Imana iranganje nyine iranyemeza noneho mpaguruka njya kubaza izina umukobwa umukobwa nawe ntago yahise yemera birumvikana yarategereje umugabo usobanutse ngiye yari yaranyakire nka musaza we twarakiranye avuga ati wowe uri musaza wanjye kaka yego nange ni dada ati yego ariko noneho icyo gihe urumva ko byari bihindutse ngiye kumaza izina nande arambwira ati Imana yambwiye umugabo usobanutse ubuse ni wowe none twese ducumbikiwe n'umupfakazi twabuze uko tubigenza umva ijwi ry'Imana yasenze Imana ivugana na cyanze kunyemera nsenga Imana nawe arasenga asenze Imana imwemeza ko ari ngiye araza arambwira ati bya bindi nibyo ngwino noneho tujye mu masezerano isezerano ry'umugore Imana yari yararimpaye isezerano rya kane mu masezerano Imana yampaye umukobwa turicara mwereka agenda ririmo amasezerano isezerano rya kane ntisoma ngiri rivuga ku mugore wanjye nzashaka Imana yambwiye urebe niba uhura n'ibi ngibi Imana yavuze umukobwa ati somera nge sinzi gusoma ntiwize ati sinize nibyo ati nge uwa mbere primaire sinawurangije nubona serubye imyuri mpyisi yamcyo nyine ntiwamenya kuryara kuri soma cyangwa kubyara aterekada ari nti urabizi ni bihekane byatugoraga mu gatatu nyanjwe nge afite umusatsi w'injwiri arambwira ati ibyo ni nk'igifaransa kuri nge numva biranyobeye ndavuga nti urugiye cyara ruhinyuze intware nubwo naravangiwe nti nawe uravangiwe
none twese Imana tubabarire mu rugendo nta utavangirwa na Samuel yagiye kwimika Dawidi atangira kwimikira abakuru be b'imfura arebye igihagararo nubwo natwe nda twumvisha ndi majwi arambira tugwasanga arakubwiye amashuri y'umwuka ntiwe yisobanuza reka iby'umwuka se urumva Imana yavuga ibintu by'umwuka ngo umuntu yarize atarize atari umwuka n'Imana ihagaciro reka ntinge ntago mbyemera nti nta nubwo narongora umukobwa utarize ni kigiye turimo nta n'umuntu warongora umukobwa utarize reka n'abakobwa barahari bize bahagije ariko Imana ihita imbwiraga izanyereka ko yize ibimbwira nari nivumbuye nagiraga ikintu cyo kwivumbura hanyuma umukobwa rero Imana yaje kumumbwira ibintu bikomeye irambwira iti uriya niwe nakubwiraga kandi niwe wize ndagaruka ndamaze ufite imyaka ingahe ambwiye numva narusha imyaka 10 nibwo namenye ko andusha iyo myaka umukobwa numva nabwo birandenze mutima uhita umbwira uti ngo uyimushakanye ntiyabyara Aburahamu yagiye mu kigeragezo gikomeye cyo kutabyara yarashatse umugore muto ariko we noneho uzajya mu kigeragezo gikomeye cyo kutabyara warashatse umugore mukuru numva nshyizeho akadomo mbeze ko atabyara ndabona se wabyara arambwiye ati nanabyara ati ikimenyetso naranabyaye nakijijwe nkuze ndi umufiyemeri mfite umwana w'umukobwa nabyaye ndumva ntiwarabyaye aho noneho numva ngiye dawuni kandi umuntu ni umugore ntoya ntago ibyo bishoboka ubu ngubu niyo mishinga tuye tuyihoreye ntinge ntago ni abakobwa b'amasugi barahari babuze abagabo nereka ntisinajya kurongora umuntu wabyaye ntibishoboka ubwo nibwo nongeye nisohokera urumva ko mvuye mu gahunda y'Imana nyivuyemo umugambi w'Imana ngusohotse munigira hanze munsi y'igiti cy'umwembe cyari kiraho ngaho ndihagarara ndatekereza byinshi numva ijwi rirambwiye ngo uriya ni umukiranutsi kuko we uwo yabyaye aza ahwari rirambaza ngo w'igihe wasambaniye abo wabyaye uzi naho bari kubera ko naguze indaya naraterese gusambana narasambanye numva ukuri kuko ijambo ry'Imana ivuga ngo nimumenye ukuri ukuri kuzaba batura ndavuga no kuno kuri rwose ku ijambo ry'Imana ndagaruka mbwira umukobwa ntise wowe mu byukuri urabona unyishimiye ati nanjye ntago turi wapete nkwishimiye nk'umukozi w'Imana mugenzi wanjye nka mwene data dusangiye ubwami dusangiye gakondo ariko ntago nkwishimiye nk'umuntu wambere umugabo si wowe niteze mu buzima bwanjye si wowe nari ntegereje noneho niba ari byo rero fata amasengesho y'iminsi itatu fata itatu twese Imana iguhe umugabo ushaka yakubwiye Imana izampa umugore nshaka ni kwanze nge nzishakirega mbona abakobwa bahari batabuze cyangwa se nzanapfe ntarunguye nka Pawulo rega nge ndumva ntafite n'irari ry'umugore vuba vuba basi ariko Imana yo iyivuze biraba yategeka bigakomera kandi Imana niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nimusenga muzajye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru ubwami bwawe buze icyo ushaka kibe mu isi nkuko no mu ijuru kibaho hanyuma ubwo ngubwo twagiye gusenga afata itatu ajya ukwe nanjye njye ukwanjye turatandukana Imana irambwira ngo genda wirire winywere ndo witeka iyo navuze sinjye nivuguruza nzakwereka kuriya mukobwa yize hagungaruka numva ndimo meze nk'umuntu useka Imana mpanze yize umuntu utazi no kwandika nzayiri mu izina rye mukansiza umuntu yize iki koko ariko ubwo uko ndimo kubigenza gutyo urumva ko nagasuzuguro kandi biravanga Imana irwanya bibone ayo magambo mvuga n'ubwibone ubundi mu buhishwe yenda butapfa kugaragara ariko urumva ko ibyo mvuga biragaragaza ko ntazi Imana neza nk'uko Imana ashaka ko mpita menya ikishaka kuri twebwe hanyuma nibwo rero nagarutse n'umukobwa aragaruka duti dukore gahunda uko nera maje ni impamvu utanyemeye ni iyi arambwira ati cyambere uri umukene nkanjye ntawe mvuye ntawe ngiye icya kabiri uri muremure cyane kandi ubwo nanjye nti uri mu guferega ati njye nkunda umugabo twenda kureshya nti nanjye nkunda umukobwa twenda kureshya ntumva ko tunahuje ibyifuzo dutandukana Imana iguha uwawe nanjye mpa uwanjye ariko Imana yari yavuze Dawidi yaravuze ngo ijwi ry'Uwiteka rimena imyerezi i Lebanoni muri Zaburi ya 29 aravuga ngo rishwaza ibirimi by'umuriro aravuga ngo riramburuza impara aravuga ngo rikokora amashyamba aravuga ngo rihindisha ubutayu bw'i Kadeshi umushyitsi aravuga ngo Imana ivuze biraba yategeka bigakomera kandi koko nuko bimeze Imana ivuze burya umuntu aba akwiye kumva iki Imana ivuze gukorera Imana no kuyumvira no kwitondera ijambo ryayo nicyo ngicyo bisaba gukorera Imana no kumva iki Imana ivuze umukobwa rero nibwo tangiye umushinga hitambwira vuba vuba ati dore turi mu itorero icyo gihe
nari ndi muri korale nari maze iminsi njye muri korale korale yacu nkuru yitwitabaza imana ari ntegetse nabwo kujyayo hanyuma umukobwa ikintu yakoze yarambwiye ati shaka inzu vuba vuba uyimuke uva hadutandukane itorero rya dutenga urabona ko nta nimbuto zirimo ubwo hajemo ibintu by'inkundo nanjye niko ko birumvikana n'ubundi aha ngasi impishimiye reka dutandukane ariko nta faranga mfite nta faranga afite twese nta wakwinyagambura ngo avaho ngaho ajya ahandi hanyuma ubwo ngubwo nibwo nagiye gushaka inzu ariko ngenda mu kwizera ambwiye ati genda uyishake wizere ahari turasaba Imana iduhe amafaranga ndagenda ndayihiga ndayibona muri karitsiye mbona inzu y'icyumba na salo ndagarukane kuno dusenga Imana iduhe amafaranga turapfuka amaduti Imana ufite amafaranga y'ubwoko bwose amadolari amayero amanyarwanda n'amanyake tuyibwira amafaranga y'ubwoko bwose tuzi turategereza kuyaduha turahiba hashize iminsi ngiye kureba yanzu usanga barayifasha abandi ati ukomeza ushake wicogora gukorera Imana no kudacogora ku komeza ukore dutandukane nshake ya kabiri nayo ndayibona nayo turagaruka turasenga Imana ntiyaduha amafaranga kuko nahishuriye ikintu gikomeye kwizera ntago gukuraho igihe cyashyizweho igihe gikurwaho n'ikindi gihe ahubwo kwizera gushobora kunesha ibihe nicyo gukora kuko Bibiliya ivuga ngo bahejejwe no kwizera gutsinda abami gutsinda inkota kuziba iminwa y'intare kuzimya umuriro ugurumana kwizera niko kunesha isi niko Yohana yavuze mu ijambo yavuze yandika urwandiko yanditse aravuga ngo kwizera niko kwanesheje isi kwizera niko kuduhamiriza ko turi abana b'Imana kwizera niko kutuyobora mu rugendo tugenda tuyobowe no kwizera tukizera Imana kwiriho kandi tutarayibonesha amaso yacu y'umubiri hanyuma ya kabiri bayifashe natashye numva nafashe umwanzuro mu mutima ndahaza mpageze ati bite nti nayo bayifashe Imana itaraduha amafaranga nibwo namubwiye nti noneho ubu ngubu ahasi wanyuri si wacu ndi icyakora mfite umugabane hano mfite isaro nawe ufite icyumba cyawe niba wumva ko bikubangamiye cyane wowe uhave kuko si wanyu n'ubundi nagusanze twese twahahuriye nk'abantu b'impunzi duhunze ubuzima bubi Imana ducira inzira ngaha none ntukomeze kungora nawe atoye nzavanga Imana inkore igitangaza niko yambwiye ko ari izahamvana nta hantu ngo nanjye nzahave igikoze rero mpita mfatiraho turabana Imana yo yitaye ku kintu cy'amagambo navuze cyuko atize kandi Imana imbwira ko yize Imana irambwira ngo giye kunyereka ko yize irambwira ngo amashuri yambwira gasa amashuri y'umubiri na amashuri y'umwuka irambwira ngo igiye kunyereka ko yize ikindi Imana yakoze iki yongeje volume y'inzara inzara noneho iratwica pepe tukajya tumara iminsi itatu ariko twamaze kumvikana neza wabyumvise twamaze kumvikana neza ko tuzabana yanyemereye ko azambera umugore nanjye namwemereye ko nzamubera umugabo nubwo byabanje kugora ariko byageze aho turabyemera neza ndetse twumva turabyishimiye kuko nabonaga ari umukristo mwiza nawe akabona ndi umukristo mwiza tubaho ngaho Imana yagendaga itugaburiye iciye inzira twategerezaga Imana ariko nuko kwitegereza nta muntu nzi unzi njyewe wanzaniraga ubutabazi bwose icyo gihe bwacaga kuri uwo mukobwa kuko Imana yari yarambwiye ko yize nyine yagombaga kuntunganya utaragize gute utarize noneho Imana impakondesi yaho ngaho irambwira iti wowe uzajya uteka nibiboneka uzajya woza ibyombo uzajya ukura uzajya umesa nkundi imirimo niyo ngiyo yari aho ngaho urumvira rero mbwira kubikorera hehe kwa fiance aho tubana amajwi hanze intambara zikaze turasohoka muri iyo nzu bati umuhungu yinjiye umukecuru hano umukobwa wamubona batiriya kandi ni umuhanuzi bati yaravangiwe bati yarasase batabana n'umuhungu bati buriya barinjiranye bati buriya barasambana abandi bati buriya Yesu yaramumushyingiye nyine bati buriya bazajya bavuga ko Yesu yamumutuye hejuru amagambo aba menshi urucanagera uraza amakuru agera no mu itorero amakuru ageze mu itorero hari umukobwa udusuye wiwacu wasengeraga iwacu ageze aho ngaho wa mukobwa aramubwira ati Rusi we ati Imana yampaye mufiyansi atuhise ati yampaye Alexiti ubu tugiye kuzakora ubukwe mu gihe runaka tuzabatungura ahita yifata mu mutwe aravuga ati
wa mugabo Imana ndege kubwira turi mu masengesho, turi mu butayu, turi mu byumba twiherereye n'uyu nguyu. Wose uko ndeba rimbwa zakugeza he? Uyisinguye utafite shinge na rugero. Aranuka ibintu byinshi aho ngaho nicaye numva nanjye agahinda karanyica. Nari mvuye guteka icyari cya mukaru ngifite mu ijyaga aho ngaho tutaratangira no kukinywa, numva ndarakaye numva nakimumenaho. Umuntu akwita imbwa rwose, nanga gagasuzuguro rwose, umuntu yaransuzuguraga nkumva no kurya birananiye, nuko nkumva rwose ndihebye cyane. Hanyuma ariko umwuka w'Imana arambwira ati akwise imbwa se, uzanye umurizo se, uzanye amajanja se, ubuse waye imbwa koko? Numva nyine ntacyo bintwaye nubwo bivuze gutyo, ndihangana. Ndangije rero dukomeza urugendo, ariko we yavuye aho ngaho direct ajya kubivuga mu itorero, ayibwira abanyamasengesho basengana, ayibwira abaririmbyi baririmba narimbaga muri korali y'urubyiruko, yarajya agafasha abadiyakoni asa naho ari mwimenyerezwa iwacu ry'abadiyakoni, agenda yibabwira bose amakuru bayamenya. Nari maze iminsi nandikiye korali y'iwacu nyirimo, ntarakirwa nk'umuririmbyi ariko ndi murese, ndi umurepeteri. Icyo gihe nari mfite ubukene, ntago nabonaga umusanzu wa 300 yasabwaga umushomeri muri korali. Baravuga bati niyo mpamvu wa muntu Imana itamushyigikira, ntagira uburyo, ntatanga umusanzu, ntanashaka akazi, ubusuye tuzamuririmbisha ubundi. Nta nijwi nari mfite mu by'ukuri, kubera n'inzara nabaga mfite nayibayemo ngo, ariko Imana ikajya imbwira iti komera, shikama, ihangane, ndi kumwe nawe, ntutinye, ntiwihebe, ndi Imana yawe, nzagutabara. Nguma aho ngaho muri korali, nguma aho ngaho muri uwo muhamagaro wo kubana n'umukobwa mu nzu, nkumva biramvuna, nawe kandi byaramuvunaga kubera ko amajwi yari menshi. Aho nacaga ku isoko bumwe nacurizaga amakara, nahombeye bati dore wa muhungu, bati yinjiye umukecuru hariya. Nacaho bakabwira umukobwa bati si buri yarakwinjiye ngo azakumarira iki? Bakagira ngo izo nzu nizi uwo mukobwa cyangwa nizi wabo umukobwa. Turateseka ariko Imana dukomereza aho ngaho, twagiye kwasenga amasengesho y'uburyo bwose, dukoresha intwaro zose ziri muri Bibiliya, turihangana, turizera, turashikama, tugira ibyiringiro, turenza amaso ibyo tubona, dufata umwanzuro, turavuga duti nkumbwira ntukajye wumva amajwi y'iryiriye, kuko inshuti ze zaramubwiraga n'abamuzi, nanjye bakambwira n'abanzi bakambwira ati koko uriya ni umukobwa ugiye kurongora, nti cyane niwe Imana yampaye, batireka da, bakanca intege. Hari ndibuka ari mukuru wanjye umwe waje aje kunsura, aje mubwira ko Imana yampaye fiance, we yarakiri umusore nyine niwe nkurikira, arambwira ati Imana yaguhaye ndetse ntiyampaye uriya mukobwa, ahita yifata mu mutwe aravuga ati urabizi ko nagutanze gukizwa, yakijwe kera ndibuka kiro kiri akana muri 90 nyumaza kugwa ariko arongera arabyuka ariko yari umuntu z'Imana. Arambwira ati atubwo warayobye waravangiye, ati Imana ntiyaguhuriye muntu ungana kuri, ati uriya nanjye ntiyamuma na mukuru wacu ntiyamuma mukuru, ati warayobye, ati ngwino none nkujyane, ni Imana niyo yanzanye aha ngaha, ni nayo izahankura. Nawe yagiye muri famiye aravuga ati wa muhungu wacu aratunaniye, yi abana n'agakobwa niba yarakinjiye, sinzi uko bimeze, nta kimana irabimbwira, ariko wibwiye mbwiye ko ari umugore Imana imuhaye agiye kuzamurongora. Papa barahagurutse, mfite ababyeyi. Papa aravuga ati umuhungu wanjye ahita anyandikira, mukuru wanjye araza arambwira ati dore papa aravuze ngo umwitabe. Imana irambwira ngo ntujyeyo, irambwira tuzajyeyo nguhaye uburenganzira, njye kubwiye ngo genda. Papa se namwitaba ndamwihorera, hanyuma tugumaho turwana izo ntambara zikomeye, ariko twabonye ukuboko kw'Imana mu buryo budasanzwe. Imana icyo yari yitayeho ni ukunyereka gusa ko yampaye umugore wize kugira ngo nemeze umutima wanjye. Urumva twamaranye imyaka 4 n'amezi 8, twa n'ibintu ubuhamya ni burebure cyane, ariko reka nda nihute ngere ahantu hasatira nk'umusozo, niko navuga. Namubwira ni sawa, niturindire none ubwo ngubwo, nituyirindire, ndakomeza ndarindira, ntera korasi bimfasha nyine byose nkabizana, indirimbo zimfasha zose. Mbona umunsi wa 9 urageze nanone, niyo minsi twamaze tutarya nyinshi, twamaze iminsi 9 inshuro ebyiri, ubundi twanjye na gatuma 3-7 Imana ikagenda ikoresha abantu batuzanira inkarigihe, twaryaga nabi, wazanaga umuceri bikabirangiriyeho, akavuga ati Imana ambwiye ngo nzane uyu muceri, akabazanye nk'inusu y'umuceri cyangwa ikiro tukakirya kugeza igihe gishiriye, utabaza ngo waba udafite, twaba tudafite umunyu, nuko
kwa tudafite imboga nuko nyine twari ibyo tubonye n'ibyo twaryaga mbese nuko urabyumva njaho ngaho ndakatansenga imana mbona imana yohereje umubyeyi azanye nusu y'umuceri n'amafaranga 300 n'ateshata arazihereza wa mukobwa na wana ya nusu y'umuceri ati imana irambwiye ngo nkuzanire ibi bintu nubwo bigayitse ariko ntubigaye umunsabire umugisha nange nuko ndeshya numva ni igisubizo gikomeye cyane cyane nk'umuntu rero w'umusore nyine uzi kwiyeranja wabaye umusirikare nange watekagaho ngaho mukobwa ntiyajya agateka imana yari yarabimubujije ninjye yabibwiye ariko iyo yageragezaga ngo ateke imana ahitaga imuteza indwara akaryama nk'iminsi ibiri akamubwira ati ninde wakubwiye kujya mu muhamagaro utari uwawe umuhamagaro we imana yaramutumaga akajya muri korari akajyana ubutumwa amatorero akajya mu manyamasengesho akirwa sengera abantu nuko mu gitondo abantu bakazindukira aho ngaho abasengera akamatorana akazinga agavuba nshugunye mu cyumba cye nkahita nsohoka nazindukaga njya kuvoma amazi nta mafaranga twagiraga avomesha amazi Kigali nataka kuvomera hano ku ifamu y'urujugiro hasi mu kawa ndahoze aho inka zizanyweraga hari umugezi utemba ntawe yamvome ayo ntawe yangurishaga nkazana amazi mu gitondo urumva saa 11 nabaga nabyutse n'ubundi ntago naryamiraga hanyuma ubwo ngubwo rero ndagenda ndajya mu isoko nkubituma bari muri ya mafaranga nkabona ntibivamo kubera inzara nabonaga byose mbikeneye biri mu isoko nareba dodo ntizinzo izimboga sinzi siga maso yaramenetse sinkireba neza nareba injanga ntizinjanga sinzi siga zivura bwaki kandi ndabona turi hafi kuyirwara nareba ubunyobwa ntibi ngo ubukomeza gasose narakatuzaga kurya abantu bangira imbabazi bakampera ubuntu barampa ndagenda ibindi ndagurangura dukaranguraga akarobo k'isukari turagenda turateka kamukaro uwo munsi nahuye n'intambara ikomeye mu mutima wanjye namaze kubiteka mbihishije twari dusigaranye isahane y'umunzane twariragaho umumama yakoreshaga mu bucuruzi bwe twari abakene hanyuma inyifashe ngiye kwarura twari dufite agakono umuntu atekera amahagaze utabasha kwicaramo kubera ubutoya bwako mpageze ngiye kuzana igisahane mu cyumba cye niho cyabaga nkisohokanye hanze mu bitamasa barakoreba ne baje kudusura bavuye haruguru iwacu ndavuga nta barokore n'abantu babi cyane nti ubu barabibariye bihiye ku munsi wa mbere ntiwaje ku wa kabiri ntiwaje ku wa gatatu ntiwaje uyu munsi ntibazindutse ngo bagiye hari nka saa 8 zo saa yenda zirenga iminota ntazi hanyuma ndavuga ntubu barabibariye birahiye baraje mutima urambwira uti uramukubizanye bahari abarokore ntibabura kubirya murambwira utabarokora bize ko wakoze muri matsiyeri y'umuriro n'abantu b'abanyembaraga niyo wasanga ufite mu karita arimo isukari bimuranywa murasangira bakakwihanganisha bateho muri imana zagukura bagatangira kubwo ubuhamya ngo yadukuye hatugerera nti buriya nimbijyana barabirya ngo badusabire umugisha ntireka nihagarareho niyo kubijyana ariko ntekereje ukuntu umukobwa yagiraga ubuntu cyane agakunda kuzimana nkabona afite imbaraga z'imana ndavuga nti ungu mukanyaraje abitware ati murambwira utubundi se wagabanyije umugabane wawe ukawurya umucure ubyuka musigira n'ubundi ko agiye gutindana n'abare barakora bagiye kwanza kwatura ibyaha aba bahana ibyifuzo basengerane basaba imana amavuta ze bajye mu buhanuzi baronore ntubitinde ntangira navane ngiye kugabanyamo kabiri nirira umugabane wanjye uwe nawe urubwenge akajya kuwaya akawuza imana n'abare abashyitsi be biramureba nuko ngiye kubikora imana irambwira ati gasopo irambwira ati ntukajye unkoza isoni kandi ko kurumva iyo mbikora ndeko nkojeje imana isoni nanjye ubwanjye sinari kuba niretse nihagararaho nyine kuko numvishe n'ijwi ry'Imana imbujije ntangira kubwira imana nti mana bari abagore ko batinze ndabasengera nti baho ubwenge batahe dore basize imirimo bataza gushwana n'abatware bavuga ko batinze iyo bagiye ni kandi gihe n'amafaranga urabizi bare warabakinguriye turadukingiranye turahangaha mu butayu ariko bageze mu gihugu baracuruza bohereze bagende imana mbona ahubwo yohereje wa wundi wanjye aje kubitwara araza arambwira ati ubu ntibyahoze cyane ntibyahoze ariko subire ndabyahora ni wowe nyirabayazana abantu rirwa bakwicira ruhande ni muhanura muvuga indimi musenga gusa ni kuki utabasezerekare ngo bagende arambwira ati nyine bagiye kugenda ariko se bagenda tutabaza imana ni tubaza imana ufite amazimana kuri umuntu ari kuri yemera ndabona wiyemerera umuntu n'ukugira ngo agushime bamenye kukijijwe ufite simbuto nyinshi ni genda ubasezere bari icyo bashaka n'amavuta si ibiryo byacu
ntibiryo binatetse nabi nti ubihaye umuntu urya neza usanzwe umenyereye kurya ntibiryo byamugwa nabi ariko twe gukwera kwa side mu ndare nyinshi nta iratwika nibitari byabitwika ntacyo byadutwara atoya imana irambwiye ngo ufite ubugugu ufite abadayimoni ntushaka ko abantu bazimana tubazimanira oya we ntimana irabize ko nagiraga ubuntu kuva na kera ati watangaga ibyagusagutse oya ngenda umukobwa ati ntago ngenda ntabijyanye acaba gufatangira kubyarura turabyaruye nubwo kosa agasuzuguro ntibiragaragara ko utazanyumvira nubundi biragaragara ko tutazumvikana ntiwemera ko duhoza ibitekerezo ato ibyo bitekerezo byawe byo kurwanya imana simba ishaka uranga ko tuzimana bashyitsi gute atereka tuzimana bashyitsi bagende ibi ni ibiryo by'Imana ntawamenya aho Imana iba yabikuye n'ejo ntihikura ibindi na nimugoroba yazana ibindi niyitugaburira n'ubundi ntuzaho byavuye ntumva kane ntibyahishuwe n'iby'abantu byahishwe n'iby'Imana nti ubwo biduhishuriye rero tugomba kubigiraho ubwenge nitwe tubijera ntago aribo bajya kubijera atumva kandi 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 gira ikibazo ntiwe ntuzi no gusoma nereka nkubwize ibyanditswe byeruko bivuga rero ngo ibyahishwe n'iby'Imana ibyahishwe n'iby'abantu arambwira ngo itarantu se zahawe abagaragu zari zarahishwe cyangwa zari zarahishwe ni zari zarahishwe nyine barazigenzuye bazigenzura nabi atubwira rero nawe urimo kugenzura itarantu z'Imana nabi aca bugufara byarura byose ndivumbura n'abandi ngo se nzanakurongora n'Imana zagonde undi mugabo ntige ndumva rwose ibyo bintu ibyo kutumvikana ntago nabana n'umugore tutumvikanye mu buzima ni ati sawa ati njye kundongora ufite izo kamera n'ubundi wabyihora ati njye icyo shaka ni ubugingo ati intego ni ubugingo si umugabo aturetse ko nta n'ikigabo kizabura ikigore cyangwa ikigore kizabura ikigabo cyacyo ati sawa yaragenzigara nifashe nyine mvuga ni njye rwose nifashe nka teremusi mu mayungu yungu mvuga ni njye nanga gasuzuguro kuva na kera Simon akangura ati wari n'umusirikare wihagarareho nti ndihagarara nk'umuntu w'umusore ndihagarara nk'umuntu usobanutse nti ntabyo nkurikira nti babirye bonyine ariko ntinze ashize akanya gato ndavuga nti Simon yatwongeraho nk'indi minsi itatu ko numva napfa kandi noneho burundu ndabikurikira Imana ni nziza nsanga ntago barabirye nabo baracyantegereje nubwo nare nahuye na Satani hanze najungujwe nahuye n'intambara ikomeye mu mutima uriki ntambara mu mutima ni impamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo murinde imitima yanyu kurusha ibindi byose n'ibyo ubugingo bikomoka ibyo ubugingo biba mu mutima koko hanyuma ubwo ngubwo nsanga abagore baricaye baracyaganira abantegereje nakoze amakosa akomeye aho ngaho binjira ntago nigeze mbasuhuza nababoneye hariya gusa ntangira kugwa ndavuga nta bantu baradusuye baje bihiye iyo baza nibura byashize cyangwa bakaza mu gitondo bakaba batashye iyo ntambara itangiriraho ngaho ndagenda ubwo ninjira muri salon noneho aho bari ku musambi twabaga twashashaho ngaho ameza ari ingoma hanyuma nabwo sinabasuhuza ninjiye ndi umuntu umeze nk'umuntu warakaye rwose waba yurumva ko intambara nageze mu mutima ni nyinshi ndaza ndicara nsindikira ku musambi batesa shimwe nti batese ko watinze hanze nti natinze batrero dusengera ifungura Imana itanze ubundi tugende twaje kubasura none turagiye nuko barasenga umwe arahishurirwa barambwira atareka ibiryo kwa bitanze ukabigumana ko ariko Imana imbwiye ntibitanga nkabigumana kandi Maria byose yabyaruye akabizanya ahangaha ato Imana ireba mu mutima ntiwigeze ubitanga na gake na gake sinahise nihanaho ngo Imana imbabarire ntubitse umutwe ndabihorera arangije gusenga twakozemo urumva twari abantu batandatu umuntu usuye umuceri n'utwo tubaga dukeya twakozemo gake bita bishira arasohoka arabaherekeza baransezera nsigara nicaye aho ndavuga nti uyu mugore rwose ni ikigusha nagenda ngusha nshaka amavuta ariko ntago nzayamutungana agenda yamena kamera ubwo ibirahagurutse ndavuga nti ubujya kuvoma amazi mu gitondo nzindutse nkaza aho yirwa asengera nibo bayamena bakayamara nti none dore ukuntu nisimpaze nisindiye ni kandi ngenda ubu turongera tumara n'iminsi tutariye aragaruka duhita tutongana tubwirana nabi ndamubwira ariko nzajya nishakira amavuta uyamena nti ubu wajyaga kugaburira bariya abantu ugira ngo bereke kukijijwe cyane bagushime se bazagende bagutangira ubuhamya se nkuri umuntu w'Imana ukomeye ntubundi se ko ari abakire ko ntawaje ageze icyo azana baje bikoreye ibibazo byabo ibyifuzo byabo ngo dusengere
bara nta niyeruko bagira niyo bagira iyeruko badusigiye amafaranga nti nayo badusigiye niyeruko bicuruza gusa ati oya ihangane imana yafunze ibifunze ibifunguye ibifunguye ubu yiyemeye gufungura hariya kururiya mubyeyi tuzaniye inusu y'umuceri atiriya niyo nzira bas hashize akanya bibiliya iravuga ngo umwuka wera kuremera imikomeye kandi umwuka wera niwe wemeza abantu umwuka wera aransanga ndemera ndavuga nti njye wakoze icyaha ndapfukama ndatura aransengera ati imana iguhe gukomera atambwira ati imana iguhe ikintu gikomeye ngiye kugusabira ntego ati imana iguhe amavuta adafatwa n'ibihe ntukagushwe n'ibihe ujye ugera mu gihe ugihagarara imikerekeo cyose niho uzakomera ati nanjye niyo myanzuro nafashe ati nubwo banyita umusaza ariko nanjye nafashe imyanzuro ati nawe nuko koko numva nibyo basi umukobwa tubana aho ngaho gutyo tumarana igihe twisiganaga amamesa mu mashashi twaguze n'ubundi no twaraguze akano utumesa two gukaranga ibyo kurya twabonye imana yadutabaye agashashi twagataye hariya twajya kwisiga tukareba ka gashashi tukakamura tukisiga tukagenda intambara zirakomera mu rusengero baravuga bati uyu muhungu abana n'umukobwa mu nzu ntabwo nanamubajije izina bate dore abaguye naba ngaba batubwo murusha imbaraga Dawidi murusha imbaraga Samusoni umukobwa wana n'umuhungu mu nzu ubwo perezida w'urubyiruko baranyegereye yaramunganirije yarampuguye ndumubwira nti nabuze ukundi mbigenza n'umukobwa yabuze uko abigenza musaza we yaramwirukanye yasubiye Tanzania nta famiye agira nta wundi wamucumbikira twabuze abandi waducumbikira muri make ni ubivugane n'itorero yuko ari cyo ryadukorera ati sawa agenda agiye abibwira abayobozi nabo barabibwira no mushumba yarampamagaraga kambaza rwose nkamusobanura ibibazo uko bimeze kunjyana bikamunanira pasiteri yasu ya nuko muri korale niho nene narabuze umusanzu nanifite ibibazo bavuga ati muri mana ntiyagushyigikira umunyabyaha ati buriya murasambana amajwi aba menshi hirya no hino turakomererwa ariko turashikama dufata umwanzuro wo kuvuga ngo ubu kintu tugiye gukora tugiye gukomera ku cy'Imana yavuze nubwo imisozi yava hayo cyo ntekezavaho natwe tureba amaherezo tujya mu ijambo Sadura Kameshake na Bidenego bavuze baravuga ngo Imana ibasha kudukiza ariko nubwo itadukiza tujya muri uwo mwuka turakomera dukomezwa n'ayo magambo Imana dusuraga kenshi turiyumanganya mu byago byacu no mu makuba nk'uko ijambo ry'Imana ribidusaba turakomera hanyuma nyuma byaje kurangirana korari mbwite rwose nta kintu mariya korari nawe urabibona korari iranyirukana mbwira Imana niko korari nyirukanye utanayintabariyemo n'iminsi nyimazemo uko twajyaga gusenga korari twarangiza amasengesho ati tugiye kwiyakira nti Imana ishimwe ntungiye kurya noneho bakaza bati duhere kuri Alex rero icyo afite duhereze bagabanze ko nta kintu mfite ubwo niba abasore b'abanyarugomo muri korari nyine baraho ngaho bazi ukomeze cyangwa se babene se basunika ikigeragezo umva ndivumbuye nti ntanubwo nza kubirya niba nasuzuguye Imana ikambwira ngo ubirye mwese muri umutwe umwe korari muri umwe kandi ujye wemera gusuzugurwa kuko nanjye narasuzuguritse Imana ashaka kumaramo ikintu bita kutihanganira agasuzuguro ntabwo najyaga nihanganira agasuzuguro kuva na kera mu bwana bwanjye rwose iyo umuntu yasuzuguraga byaramvunaga cyane kurusha ibindi bintu byose hanyuma rero Imana yemera kuncisha muri ako gasuzuguro gakomeye gutyo umukobwa rero we nasanze afite uburyo yihanganye ariko kandi namugiye twabanye n'ubundi urebye ni njye warucishijwe bugufi cyane kumurusha kuko we urumva ni njye watekaga ni njye wavomaga ni njye wakoropaga ni njye wozaga ibyombo nkakubura no kumuharura uwambonaga nk'ubura bati yo wa muhungu baramuroze tuhinguye ari uburozi buta budafunguye rwose uyu mukobwa yaramwemeje nabonye ukuntu Imana irindira umuntu ahari Imana irindira umuntu mu gihe harimo igikomeye dushimira Imana nuko Imana yaturinze gusambanira aho hantu abantu bavugaga ko nyine nta kundi ari byo dukora hanyuma ikindi kintu ndashaka kubwira ibintu nka bitatu yenda byankomereye aho ngaho nabonyemo imbaraga z'Imana nkabona ko Imana ifite imbaraga nyinshi z'indenga kamere ikindi Imana irambwira ati none maze kugupima ku munzane nduwiteka ndabona wuzuye ngusinyiye diplome yo kujya kunkorera ubu noneho ndaguhagurukije irambwira tugende uhere Nyarugenge nduwiteka ibimbwira kwa kabiri nimugoroba ariko nkubise amaso ya pantaro mfite na cyagishati na cyagikweto n'abantu ibintu ngiye mbyambaye nta muntu wamumwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana none wa mpresse Nyarugenge none niba nibishoboka ubwo mpita nigira inama yo kujya gutira umuntu twasenganye imyenda ngiye kumutira arambwira ati giye wasengeye Imana ubu nta myenda uragira ati ntaye ngo uhaye rwose aransezerera nta nivovota
Imana irambira tsundi wagiye gutira nkubwiye kujya gutira. Ndaceceka ngeze mu rugo aho ngaho twabaga sanga yohereje umubyeyi azana ipantaro azana ishati azana karuvati azana bibiliya azana inkweto azana amasogisi azana n'ibihumbi bibiri. Abinzana Imana yayimubwiye ngo abinzanire. Igihumbi bitatu kijya muri iryo muri uwo mugoro bandi twanakemara twari tuzi kujera neza rwose kuberenzana twari twarashonje nazindutse njya Nyarugenge mu ivugabutumwa. Ngiye Nyarugenge Imana ikoresha umuntu arambwira atari kuko ndi umeze nk'abavugabutumwa. Ntindiwe atetambuka nyicaza ku ruhimbi. Nicaye ku ruhimbi. Nshima Imana nti Mana ndagushimiye noneho usigaye uhemba mu byizi ibintu wambwiye ni mugoro ubisohoje none ahanga n'ibindi byose ukomeza ubisohoze ku isheni bize. Numva ndanyuzwe rwose kubera kwicara aho ngaho ku ruhimbi ahantu hakomeye nka hariya. Numva ndishimye ntangira gutekereza ijambo turi buganire. Nkiri muri ibyo ngibyo ahita haza umuntu unzi araza ati aho wageze ute? Mageze kubera Imana. Atangaha barakubeshye mu bibare ntibagutenze. Imana dukore igitangaza mu itorero iwacu ntibadutenze, ntibatwemeye kuko ntitwari twemeye. Urumva igikombe twari turimo cyari igikombe cyo gucishwa bugufi cyane. Byari birenze ubwenge bw'abantu kuba ngo umukobwa abana n'umuhungu mu nzu ntawavugaga ko tudasambana n'umwe. Hari n'abajyaga baza kumviriza inyuma y'urukuta ngo bumve ko dusambana. Umukobwa nkajya kumva ngo agiye mu mwuka tumva ko Uwiteka avuganye nawe uri inyuma y'urukuta, aravuze ngo azagufatanya n'igikuta uhinduka kabarore abantu bose bakwigiraho kudatuka Imana. Waje kumviriza Imana wowe, umva abantu bari rukasi bwarakega abinkwakuzi bakaza kwihana bakavuga bati twari tuje kumva amakuru, twari tuje gufata amakuru, twe turi abadiyakoni, turi amatwi y'itorero, twari tuje kumva ko musambana koko. Kuko twari twafashe gahunda yo kuzi ijoro mukaririmba mugasenga mukarangiza mukaryama kugeza igihe twumviye amakuru ku idirishya. Ariko twasanze Imana iri muri mwebwe, dote ni ukuri Imana iri muri twebwe. Umuntu yari azi amakuru nyine kumbana n'uwo mukobwa aravuga ati wowe ubana n'umukobwa, urabona waza kutubwiriza hano uratubwira iki? Ahita abwira umuyobozi abana n'umukobwa yinjiye. Nuko yinjiye umukecuru aciye imbyaro, ubu amaze kubyara abana nka babiri yenda kuko wamaranye igihe. Gira umuntu uhamagara mu ibaro umubaze amakuru yaraswe. Uyu nguyu ni ishyano ritangaza. Basi umuntu yamfashe ukuboko ankura ku ruhimbi ajya kunyicaza epfiriya nshakira umwanya nyicazamo nyituje. Imana yohereza Josefu Yongwe harera Imana aza kuyobora amasengesho. Yaravuye muri biro sinzi ko ngahari araza, ntiyarananze ariko Imana yo yarenze cyicara. Imana yavuze ngo gira ryo kuza no mukozi wanjye bagiye guhisha ari umwicaza hano mu ijambo. Ndaza mpageze anyicaza iruhande rwe, ariko aza nawe yabanje kumbaza ibibazo byinshi. Uruwahe ndo mu bibare ati se ufite icyangombwa? Nti ati kizane mu irangamuntu nari mfite zarangamuntu za kera. Ati ndakwaka ikivuga butumwa? Ninge singusabye ijambo, singusabye gushima, singusabye no kuririmba. Ati none se ujye ubwiriza? Nti wese kubwiriza uri bucura bw'Imana ntizongera kubyara abakozi. Ati none se ati cyangwa ujye uhanura? Nti rega nta utahanura Imana yavuze. Nti ndogobe se ko yahanuye? Urabona indusha agaciro mbere y'Imana? Ati ariko shaka ko uhagaze ngo ntingenzi Imana yampamagaye. Nti ahubwo sinzi icyo mba munshakaho. Arantwara nyicaza ku ruhimbi aho wa mbere ijambo ry'Imana kubita iminota nka 20 ndiye kuwa kabiri yari mu gihororo na bamuha iminota 20 uwa gatatu yari ngewe. Nabigishije ijambo mfite ubwoba bwinshi kubera no kutamenyera kubwiriza. Ntidusome ijambo ry'Imana muri Danyeli 5:27 riravuze ngo tekeri, rirasobanuwe ngo pimwe mu ipimo ugaragara kudashyitse. Nta n'ibisobanuro byinshi numvaga bihita biza mu ijambo. Nkajya mbaza abantu nti murashyitse mbaza ibyo bintu ya minota 20 nayo birashize ndimo kubaza niba bashyitse gusa. Ariko Imana ni nziza, bari barimo gufashwa. Bibiliya iravuga ngo niyigira ikikore kakiremekana gikomeza. Kandi yaciye mu babemba Abasiriya barahunga nta mirindi bari bafite n'ingabo zari zari bihishe mu mudugudu. Hanyuma ikintu cyantangaje ni ukuntu bagiye bavuga bati mwongereye umukozi w'Imana twumva ibyo bintu baranyongera. Ab'iwacu bari bateraniye aho ngaho bahita batanga amakuru iwacu mu bibare bwa hamaze iminsi kuwa gatandatu. Nanjye babarampamagaye bampa umwanya wo kubaganiriza ijambo ry'Imana. Mbaganirije bati wambaye kireze ntamenya ko kera kumbura umukozi w'Imana kuri uru rwego, tukaba tutabizi twirirwa tuvuga ngo warinjiye. Abantu bavuga amajwi atandukanye bahita bavuga ati ubundi muvuga ko yinjiye hari uwamufashe asambana? Batireka Dawidiya ko nibate twaragiye no kumviriza Imana ikadufatira inyuma y'urukuta igahita ivugana natwe tukahava.
ubuhamya bwiza butangira kuza bwa wundi wibutangira kugira gute Imana zenga amateka ya mbere tangira kuzingura ndi icyo gihe ni naho twahise tugana ku gihe cyokwenyerezina noneho hanyuma ubwo navuye aho ngaho nishimye cyane hashize iminsi hari mushiki wanjye wo kwa data wacu rugiye gukora ubukwe ara kimironko njya kubutaha kwa gatanu bazaje kwa gatandatu mpahurira na muse twari twaraburanye imyaka myinshi akimbona ntutse yaratinda gapfusha rudasombwa ngiye kugukubita nkurutsuburozi bwose wariye ati ibyaye kibazo irakiri gatatu ngo kubite ngo cyure niwanga ndaguca mu muryango burundu dore muryango urateranye hari abantu benshi baje gutaha uko birumvikana bazabejo bati mukubite muze bati uwo muhungu yaratunaniye ni ikirara yirirwa afite ibinyuguri mu muhanda yirirwa yiruka n'abakecuru nta bwenge agira nawe reba ukuntu yabaye yarakobanye yarasaze ni umupfu yarapfuye ntacyo yabuze muri famiye ariko reba ukuntu yigize amagambo abamenshi aho ngaho baramubwira muzehe muzehe mfite agahinda nanjye mbafite agahinda badakijijwe nawe akangira agahinda mu buryo bw'umubiri nanjye nkamugira agahinda mu buryo bw'umwuka maze ngiye kumusohoza aranga ati ntambwe igihe nsuhuza nabandi ndikupa sinabasuhuza ndahagarara ariko ntangira gutekereza nti subunzanywe n'icyangaha ko nangize Imana mu itorero bakanyemera ko Imana inkuye igisuzuguriro mu itorero ubwo abantu bari banyatse udutelefone namba mugakinjira maze kubwiriza bati mukozi w'Imana turakumvisha ufite ibintu byinshi by'Imana byo gufasha itorero nta telefone nagiraga ariko wa mukobwa w'umufiyanse wanjye twabanaga we yari yarayibonye nkajya ntanga akanomero ke ntimuzajya mucangaha mu mbone nuko hanyuma ubwo ngubwo rero muzehe yanga kunsuhuza nanjye sinabasuhuza muzehe ati rero ngiye kukubaza mbere ko gukubita ako kavuna muheto winjiye n'iryo jambo yakoresheje kaciye imbyaro katanabyara uburi impumyi itanakabakaba ngo iva ahantu ijya ahandi imyaka yose mumaranye itanu cyangwa sinarenga sinibuka mutarabyarana ati ubwo yaguhaye uburozi bumeze bute ati ntago uyu munsi ndi bwemere kugenda ndagufashe twese turagufatira ntago wongera gucika ngo ugende muzehe ati ariko ndagukubita amaze kukubaza ntabwo ngo utwara nk'inka gusa nshorera wamuciye amashuri ntoya wamuciye uburanga ntoya ntabwo naca umuntu uburanga agenda umuntu uzimana ndetse wamuciye se amafaranga ntoya wamuciye imiryango ikomeye se ntoya ati mbwira iki wamuciye kugira ngo ngukubite te murambwira ute wamubwiye icyo abayuda barusha abandi yari kunkubita cyankubita Imana itantabaye yankubita nubona yari arakaye reka ku muhungu we yari arakaye rwose yabonaga naramubereye igihombo yabonaga kunkosora byakunda aho ngaho hanyuma ndavuga ngiye kumubwira icyo abayuda barusha abandi ni ijambo rivuga ngo mbese abayuda barusha abandi iki babarusha muri byose bafite ibyavuzwe n'Imana mubwira ibintu Imana yamvuzeho Imana itubwira ngo abayuda ntago abasi irambwira ngo mubaze icyo yaciye umugore wari we nyoko nakikubwira nawe umubwire icyo waciye iwawe mu mutima mbwira Imana nti ndamukamubajira icyo naciye umugore wanjye muri aba bantu bangana gutya ndaba nkubashye ku ijambo rivuga ngo wubahe so na nyokuramire mu gihugu witeka Imana yawe guha ubwo ndaba nubashye data mu ruhame rw'abantu bangana gutya Imana irambwira ngo uko niko kuri kandi niko kuzakubatura mubaze ndamaza ni papa ati urambajije none urashaka ko ngusubiza ariko reka mbanze nkubaze gatatu urambaze icyo ugufite icyo ubaza koko ndamubwira ntiwe kumbajije sereka ngusubize ariko mbanze nkubaze narinje gutaha ubwo se niteguye ibibazo nk'ibyo ariko urantunguye ariko ntago nabura impamvu z'ibyiringiro simbura icyo ngusubiza ariko nkubajije nti umugore wawe Maria bamurange ujya kumubaza izina mu gihe cyawe ni iki wamuciye ate ni mbwira icyo wamuciye wowe wamuciye amashuri mama ntiyize yize wa mbere gardienne urumva wa wanjye zo mbere primaire ko mama yize wa mbere gardienne niko yambwiye ko yize mu kibura mwaka cy'ambere nti mama yarize atoya mama afite amafaranga atoya mama n'umugore wanjye urumva wanjye yitwa Maria Mukanziza mama yitwa Maria Bamurangi mama n'umugore wanjye babonye bari kumwe bose barareshya bashyira hagatemero gapfundikira nge na papa turareshya n'uru rubavu nuko nguko size y'urukweto niyo irikoto twakwambarana nta kibazo rwose nuko muzehe nti mbwambwira icyo wamuciye sa amashuri sa amafaranga so uranga so uburebure si ibyo byose ndumva turi kimwe mbwira icyo wamuciye muzehe babera muyobeye abura igisubizo muzehe data wacu wari washyingije uwo mukobwa we wabucura mu bakobwa be abarahagurutse ati
ndagukunda ndagapfusha kagana nagara wampaye nyana baheze bataramya ati sha tuvuga nk'abagabo ati ngingo zawe kuva na kera kose ati zibari z'abagabo gusa ati bose urabatsinze nabyumvishe ati ngaho hagira umuntu uburanye uyu mwana numve kamutsinda ntihagira umuntu wishyura ingingo y'umwana habura numwe navuye aho ngaho rero famiye bambwiye bati genda n'ubundi warasaze byararangiye ndagaruka mbwira umukobwa ibimbayeho ati komera turihanganishanya basi hashize iminsi rero nibwo twatangiye gukora neza noneho bije y'ubukwe kuko Imana yatubwiye ngo nidukore bije y'ibyo dukeneye mu bukwe Imana idukorere ubukwe turandika turasaba ibikenerwa mu bukwe ibyo twibuka byose ibyo tuzi turabisaba hanyuma nahise njyana umukobwa kumwereka iwacu mu cyaro mushyira muze yamonye ati ndagapfusha rudasumbwa ati mbega umukobwa mwiza we twari tumaze iminsi dutabaweho noneho Imana yagiye tugaburira amafuririzo ariko ikoresheje abantu ni abantu yakoresha guzana inoso y'umuceri uyakazana agahunga uyakazana ibishyimbo uyakazana ibirayi uyakazana umuceri gutyo tangira kugenda turya noneho hanyuma ubwo mujyanye wacu papa ati mbega umukobwa mwiza ati umukobwa ikintu yasize ni umukeno ati namubonye ntago ari mubi basi maze haremera tuvaho tuza gukora ubukwe tujyana icyifuzo mu itorero umushinga baremera nabo barawakira kubera Imana barabati se ubuntu mugiye gukoza Imana isoni n'itorero ry'Imana isoni mufite muzabahe muzabaho mute bizagenda gute ni ufite Yesu abafite byose kandi ntimukabanyamihango ngo mukabye iyi Imana ivuze ibifite n'inzira ntago twakorera Imana tutizera mwirirwa mutwigisha Imana tukirirwa twigisha abantu Imana Imana kuyimenya no kuyizera kandi yadukoreye ibikomeye duhaye agakize duvana mu byaha batariko nibyo koko nyobozi yose biremeye dutangira gutyo rero umunsi twerekanwa hakoze Imana yadukoreye igitangaza yanyohereje ikote ikoresheje umuntu yohereza imyenda wa mukobwa myiza idukoreye igitangaza itwohereza imodoka ebyiri mu kwerekanwa izitwara w'umukobwa n'itwara abanjye tujya ahantu ku muntu watwiteguye w'inshuti yacu tusa amakurete ya fanta nkane araho ngaho cyangwa atatu niba ntibeshye hanyuma ibyo kurya turarya turangwa turaririmba twuzura umwuka wera turishima dutangira umunsi navuye aho ngaho wa munantwere ibihumbi ijana tutangira gukodesha inzu yanjye ntandukana na wa mukobwa umunsi twerekanwe nibwo twatandukanye muri yanzu turatandukana njya gukodesha inzu nkodesha inzu ibihumbi mirongo ine nishyura amezi abiri ibihumbi mirongo inani dusigana na makumyabiri mukobwa mukubita icumi nanjye mfata icumi tujya kwifata neza umuntu wese ku ruhande rwe Imana yari yampaye ijambo riri muri Zaburi ijana na kane umurongo wa mirongo itatu rivuga ngo yohereza umwuka wayo bikaremwa yari yambwiye ngo igihe yohereje umwuka wayo biraremwe umuntu wadutwereye bwa kabiri adutwereye ibihumbi magana atatu ubukwe bwacu mu kwezi kumwe nibo twateguyemo ni nako twabukozemo uwa kabiri ahita njyana sonatibe ngura intebe z'ibihumbi magana abiri mirongo itanu n'izi mpeta bagiye kuzidukoreshereza mu mujyi twishyurira sare mbese Imana igenda ikoresha abantu bagenda bazana ibintu bitandukanye iby'uko byerekane kubitindamo cyane ahubwo yenda ngere ku munsi nyirizina twakozeho ubukwe uwo munsi bukeye nicyo kintu cyanejeje nagiye kureba muri stock y'ibiryo nsanga hari ibiryo byinshi shima Imana avuga noneho dayimoni inzara yirukanwa n'ibiryo nta kindi kirukana n'ukuntu yasuzuguye nkasuzugurikira kwa fiance urumva ukuntu asuzuguritse imbere y'aba bantu intambara y'inzara yari nyinshi ni ubu tugiye kubanza kurya tube turetse kwiyiza ubusa dore amasengesho yaratumenaguye n'ubundi ntitubanze turye tudaduke tuveyo ntitubyibuhe umukobwa nabona ko yena murongo wa mirongo itatu na bitanu urumva ko yari yarabaye nawe nanjye simbyibuka ariko njye byari hasi cyane ku buryo bamubwiraga baturwaye sida nawe bigera kubera kubibwirwa n'abantu benshi yarancitse ajya kwipimisha inshuro eshatu kugira ngo tubone kujyana ku nshuro ya kane ava ahantu ajya ahandi kugira ngo arebe ko ari muzima koko ijambo riravangwa gahato ugahindura umunyabwenge umupfapfa hanyuma ubwo ngubwo rero turajyana tubona ibisubizo n'ibizima n'isawa turaza ngo nyine hanyuma ubwo ngubwo nibwo namubwiye ngo rero nta sida urwaye nanjye ntayo ndwaye mu minsi mike tube twabyibushye twiyondore bifatika umukobwa aratetse ubwo yabaye umugore noneho twasezeranye imbere y'amategeko ya leta twasezeranye imbere y'Imana hanyuma ubwo nabaye umugabo yabaye umugore ubwo noneho turaganira neza rero turariye ariko mu gitondo nibutse ku cyumweru ubwo twari tubukoze kuwa gatandatu muzehe yarampamagaye papa namuhaye ikote ryiza yari yambaye mu bukwe n'ivatiri y'umuntu nshuti yanjye yarimo twaranye na mukecuru yakenyeye bishimye batuma abana bacu bakoze ubukwe i Kigali muze araza mu gitondo ati niko mwana wangu n'inkubaze ndamwitaba
ati ko bambwiye ku Kigali hano hari abantu bajya bajya mu kuzimu ati ntago aho waragiye mu kuzimu umwana ni mu kuzimu ko ari kwa shitani nawe naragiye gukora ikimuze n'icyo wabonye se kikuzimu ati nabonye ibintu imana yagukoreye ntago yavuze imana imana n'ingiye wayivumuze ntabye arazi by'imana ati ninde waguhaye zira modoka ninde wagukoreye biriya ninde wagukoreye ibi ninde waguhaye iriya sare n'ibiki byose ko numvaga ko mu itorero mu idini wanyu batakwemeraga ko ariko mukuru wawe yambwiye ko muri famiye yawe batakwemeye nta kuko abenshi banze bantwereye ku cyumwiro imana yari yambwiye ngo ndashaka gusiba ijambo mu mitima y'abantu divuga ngo imana irafashwa ndashaka kubereka ko ndi imana idafashwa nge ndi imana ifasha abantu ntago ndi imana ifashwa n'abantu hanyuma iyo mvuze nyine abantu banzi ni ukuvuga ngo abo tuziranye cyane famiye yanjye hafa aho itorero ryanjye hafa aho ngaho bagiye bantwerera ku cyumweru wabonye ibitangaza by'Imana bwarangiye noneho muzehe ntise wabonye ibiki bibi witiriri kuzimu ati biriya bintu byose ni oya nti mu ijuru hari Imana kandi biriya wabonye byose ni byiza niko niko mbyumva ati ntise byiza ati ni byiza none kucyo byitirira shitani se shitani ko kora ibibi ntibiri wabonye ari bibi ntibyiza bikorwa n'Imana muze ate mwana wanjye iyi Imana yikumeho atazo yimbwirira barumuna bawe izabakorere nk'ibi ngibi ntimirimo nayo iravuga bihorere bamwe bahise bagira gukizwa kuko ahita baza gukizwa kubera imirimo y'Imana babonye dutangira ubwo umukobwa tuba turaribwe yabaye umugore base turishimye nyine bisanzwe nyine nk'abageni umukobwa atangira kubyibuha ava kuri 35 45 66 68 ya mabere yari yaragiye mbonaraje amataya araza imihiro mwijo siraza umugore wanje mbonara byibushye arabyibushye arabyibushye akajya ngo yati sine narakubwiye yari yarambwiye ngo Imana yaramubwiye ngo ziyiburura mere nk'ikizo asubire mu butoya umukobwa barabyibushye atahubwo wende bona utabyibuha neza tubyite ndabona bitazamo ntangira gucya gahora ariko se nabyibuha ngewe ntago nuko aya turankoze isoni ubwo batwaye ndabyaye umuhungu wa mbere w'imfura yacu twabyaranye ubwo nyine uwo afite mukuru ni wa umukobwa tutabyaranye umwe twashakanye afite hanyuma hashize ikindi gihe abyaye wa kabiri babiri kubye dufite abo ngaho niba Imana izatwongera niba itazatwongera ntitubizi ariko tuzi ko Imana ishobora byose ariko kimwe cy'Imana yakoze imirimo itangaza turi abakozi b'Imana turashima Imana tumaze iminsi nyine tumaze imyaka 2 n'umwaka 2012 ku 2007 niho twakoze ubukwe hanyuma rero ubwo ngubwo turashima Imana Imana itugejeje ahantu heza kuko aho yatuvanye n'ahantu habi tutabashaga kurya kwambara turarya neza tukambara neza turiho neza mbese yaje no kunshira inzira mu buryo ngenda mbona amafaranga nyine tukarya tukambara tukanywa tukabaho ubuzima busanzwe abana biga amashuri mu mashuri meza ya prive turabarihira okay turacyakodesha ariko Imana kuva icyo gihe duha ubushobozi niba tukaje kwishyura inzu y'ibihumbi 80 Kigali ku kwezi icyo ni igitangaza n'ishimwe ibyo Imana yakoze nibyo byari bikomeye yaduhaye agakiza rero gakomeye turayishimira imbaraga zayo zabanye natwe iratubashisha itubwira ko tuzayivuga hanyuma ubu ngubu rero nuko tugenda tuvuga imbaraga z'Imana ubwo nibwo buhamya yenda muri icyo gice ijambo ry'Imana rihatanga ibyiringiro twafatikanyiriza hamwe n'ijambo riri mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 33 n'uwa 34 ni ijambo rivuga ngo baheshejwe no kwizera gutsinda abami baheshwa no kwizera kuba intwari mu ntambara baheshwa no kwizera gutsinda ingabo z'abanyamahanga baheshwa no kwizera kuziba iminwa y'intare iminwa y'intare ni ibintu byose bitontomera umuntu wese mu isi cyangwa se muri uru rugendo bimubuza kugenda nubwo ngo iri jambo ravuze ngo kwizera niko kunesha ibintu byose kandi Imana iduhamagara n'ubundi niyo kwizerwa abari mu bukene bakihangana nta joro na rimwe ridacya nta n'imvura idahita nta Imana itakura umuntu nta itamugeza Imana ni Imana y'imbaraga nyinshi nifite ubushobozi bwo kuzinga amateka no kuzingura andi niyigira ikikora cy'umutima wawe ku nzira gikora ariko Imana nubwo yababaza umuntu siteka izamugirira ibambi hahirwa umuntu wiringira Uwiteka nawe akamubera ibyiringiro niko ijambo ry'Imana rivuga abari mu bibazo bitandukanye ko mu isi harimo intambara nyinshi ariko Uwiteka n'intwari mu ntambara akuraho intambara kugeza ku mpera y'isi abari mu bukene bihangane bashakishe
bakomeze basaba Imana bayinginge abarushye umuntu wese uko arushye uko aremerewe Imana ni Imana Imana ni Imana ishobora byose nta kintu kijya kinganira ni ryo ngiryo ariko kubahamagawe cyane na Kristo ijambo ry'Imana riravuga ngo Imana ni imbaraga zacu n'ubuhungiro bwacu n'umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba bona ababwira ngo barwane intambara nziza iyo kwera ko ikintu cyatubashishije aho hantu twaririnze twakundaga kwezwa tugihamagararwa n'ubu turacyabikunze niyo ntambara ya mbere ibaho ikomeye kubaho mu buzima bwejejwe iyo uba mu buzima bwejejwe ugenda ugwiza imbaraga no gwawe uri mu ntambara ugenda ugira imbaraga zo kunesha intambara nicyo cyatumye bavuga ngo Imana ikuraho imisozi itabimenye imisozi bikira ariko Imana bayikuyeho mu mutima ukumva Imana yakuruhuye kuko niho buruhukiro buri uruhukiro uba mu mutima naho ngaho buri Imana igenda ituruhura muri ubwo buryo Imana y'imbaraga nyinshi Imana rurema Imana ifite ubutware bwose n'ubushobozi Imana ifite kudapfa Imana ifite kunesha kose ijambo ryawe riravuga ngo urarufa kandi uri omega uri wa mbere kandi uri w'imperuka ni wowe watangije umurimo mwiza ni nawe uzawurangiza umugambi wawe ku muntu ni munini ijambo ryawe riravuga ngo wabanye na Yosefu niko tubisoma kandi tukabyizera kuko ijambo ryawe ari ukuri uramubashisha umugeza aho wateguye ko azagera Bibiliya iravuga ngo yahuye n'abarashi bamurasa imyambi y'akarengane ariko nubwo bamurasha imyambi y'akarengane umuheto we ntago urakabanguka ibyo byakozwe n'intoki z'Imana ya Yakobo byakozwe n'igitare cy'Abisiraheli tuzi neza ko uhereye kera kose uruko wahoze ntugira agacu ko guhinduka uri Imana ifite ubutware n'ubushobozi turasenze kugira ngo ufashe umuntu wese ukurikirana neza ibyo wavuganye nawe dusengeye umuntu wese utarakumenya kugira ngo nawe umugirire imbabazi Bibiliya iravuga ngo ni wowe wirehereje amahanga uravuga ngo barushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura tukwigira ko kuri umugwa neza kugukorera ntibiruhije n'umutwaro wawe nturemereye muri wowe harimo ubugingo ni wowe mucyo n'agakiza ni wowe gukiranuka kwacu guturukaho uri imbaraga zacu rero komeza ufashe umuntu wese nkuko wavuze ngo amahanga yose yo mwisi yose uko ameze imbere yawe ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi imbere yawe twebwe turi abanyantege nkeya waravuze ngo kandi imbaraga z'abantu ni nkeya ariko imbaraga zawe ni nyinshi niyo mpamvu uvuga ngo nitukwegere hanyuma nawe utwegere tugutumbire tuzasa nawe wabwiye Mose ngo uzagendana nawe kandi ugende umuruhura ni kugendana n'abantu wahamagaye nubwo bari mu butayu bene kora baravuze ngo hirwa umuntu ugufitemo imbaraga hahirwa bafite mu mitima yabo inzira z'igisiyo niyo banyuze mu gikombe baka gihinduka amasoko imvura imuhindika cyambi ku mugisha bakagenda bagwiza imbaraga umuntu wese akaboneka mu maso y'Imana Siyoni duhe kugeraho wateguye ko tuzagera guhishurirwa gukomeye kumenya ibitagaragara ibyo wiringiza abantu kuko twe tutareba kubiboneka ahubwo tureba kubitaboneka kuko tuzi kwiboneka ari by'akanya gatoya nkuko ijambo ryawe rivuga urakoze kudufashije muri byose turagusabye kandi turakwizeye kuko tuzi kuri Imana wumva ibyisabwa niyo mpamvu tuje imbere yawe tugusaba gutya dusengera abantu bose batwumva n'abazatwumva kugira ngo imbaraga zawe nyinshi zikore ibikomeye muri bo mu izina rya Kristo Yesu amen.